kubura ubuzima kugira ngo ubureho narushatse kuvuga ko ari njye wishe mama wawe. oya kari ntabwo ari wowe wishe mama wawe. No, for now. Você witaye kuri uriya musore nta n'icyo yabaye. Sheri wirakara. Oya wirakara sheri. Witaye kuri kiriya gisore nta n'ikintu cyabaye. Wirakara. Shobora kumbabaza. Ihangane ndasoje. Shobora kubabara. Ihangane ndasoje. Kandi uyu hari umusore wagize gake. Narakubwiye ngo ntukajye ucurira ku bahungu kandi urazi ko nabakunda. Kandi uzi ntibambwiye. Uriya niwe Prince w'ibihugu ndatira aguhogoje sinabonye abatanakwitayeho. Byihorere sha. Ariko burya reka bizaza ni gahoro. Nasoje. Mbese ko ubundi wazamuretse ko yakubwiye ko atabukunda ukishakira abandi. Oya. Byihorere burya bizaza gahoro. Binabitinda. Birantera n'agahinda. Mbonye papa. Ntabwo wabivugisha. Ejo ko nanze kumwita. Kandi ugitangiye winjijisha ahubwo se nasanga navunitse no kuza apanika akora iki? Ujere kanje kumuvurira. Umukobwa nase sindizi. Umunshi Sasha Nasi ndabigenza. Surprise! Mariko wagira ngo ubonye umuzimu. Wajya ure kugwa bucucu kuko utanteguje mbere y'ukuza.
kandi nashakaga gutungura amana. aho yobwo ucucu bugujyana hariya kandi we namamubwira Kari, right? Ranzi, kari ikintu cyagishoro tunamvuga Arno namamubwira noye ngo By'umucucu ego mubyemera Kari, ntakono Tata, nice to meet you. nice to meet you. ariko warura Ko ndashimira Imana. umeze neza nahise mu bwa bucucu arabahebye Kari wari umeze neza. Ngiye kongera kumbabaza ngo ariko no ntabwo ndi buteze kure Ntabwo akoze Sasha. Kubera icyo utambwiye basi ko Kari ari hano. Ubyibura nzi ntanitunganyije. Uratangiye. Icyo nicyo kibazo cyawe. ngo urayasubiramo neza uvuze ngo Imana uriya mwana ndamwemera si ubizi? sure Yes. sha warabivuga ngira ngo uri kwakira Oya ntabwo ari imikino uri Sasha. mukuri Ni ukuri kw'Imana. Ndamukunda cyane. Subizi ko namukunze nkimubona se? nagira ngo urikinira ntabwo nari nzi pe ko ari Oya gusa ahubwo byibura nk'umuntu wanjye. Ndizera neza ko ugiye kuzamfasha. Hasi nkamugera. Sibyo? Babara nyemerere. okay nta kundi nabigenza Okay. Sawa. ngaho genda Alo. Ego. Ni ukuri mbabarira uburetse meze neza pe ndi hano kwa Sasha kandi yamboneye n'akazi sibyo. Ego. Merci. okay reka rero nje mu kazi ubwo turavugana Nakoze ibintu nakoze. Gusa ko nabwiye papa ko wamboneye akazi. what Rega arashaka ko nsubira mu rugo kandi njye simbishaka. none se ubwo namenya ko turi kumubesha Nubwo ari ikibazo gusa nyine nanjye ubwo ngomba kugashaka. sha ibintu bikaze pe kanja mu kazi okay reka nje mu kazi ko boss mukuru ntaho hari ubwo ndakubariza prince sibyo Mbese ubwo bwinshi nabyemera n'ukuntu twahuye nabi. bibi arabyemera nta kibazo Akazi keza.
Ako boss, kuvuga iyo wagakwiye ntabwo Sasha, ntabwo njye ndi boss wawe, njye nitwa Prince. Sorry Prince. Muzanire ikawa se. Akawa shaka. Kandi tugize right now. Understand? Don't want to kiss a Prince. Sasha, don't hang yourself. Ni ryari nzakumvisha ko hagati yanjye nawe nta rukundo ruzigera rubaho. Prince, nagukoze iki? Thanks for yesterday. Mbabarira basubira ibitekerezo. Wow. Kari, aho ndi nabuze amahoro kandi nta gutuza mfite pe, ndakubwiza ukuri. Ubwo duka guhura wamuriye ikawa, ariko ntabwo ibyo mbitekerezaho. Ubwo nari maze kubona ko ikawa imenetse mu maso, imenetse no ku myenda yanjye, nta kindi narebye mu maso hawe, mbona ko ari umukobwa mwiza, umukobwa uteye neza, ndetse umukobwa ukwiye ubwiza nk'ubwa Prince, umusore mwiza nka Prince. Kari, Hello. Umva. Biteze? Ugiye mu rugo? Ego. Twagwere kuteza tukakugeza mu rugo. Prince. Yes. Sure. Yes, I'm sure. Yawe. Yes. Okay, niba utabishaka nta kibazo reka tugende. Reka nze nta kibazo.